David hari abantu bavuga ngo none se ngo Imana yari iri ubwabo bene wacu bapfa ubwo hakozaga cyane ubwo ibyo byabaga Imana yari iri kandi ari umutabazi mbabwire neza ngo ni mwige gutsindisha ikibi ikiza aya mateka ducamo benshi batandukanye mu nyungu zabo bagerageza kuyapfobiza no gushaka kwerekana ko ahari hasa naho habayeho double genocide cyangwa bakavuga bati Kristo ndagira ngo nongere nibutse imitima yanyu mu byukuri iyo turi muri ibi bihe agahinda bari kenshi umubabara bari mwinshi ariko nk'abamenye Kristo kidukwiye guheranwa n'agahinda kidukwiye guheranwa n'umubabaro kuko dufite Imana ishobora byose dufite Imana itanga umunezero. Ah, hari ijambo rimwe njya nkunda. Umuntu aravuze ngo umuhanga nusekera imbere y'ushaka kwarira. Amen. Ariko hari abantu bashobora kwibuka ibyo bahuriye nabyo mu madini, nabyo ubwabyo bikabatera ikindi gikomere. Gikomere, akavuga ati nahungiye muri ubu. Dongera ntinjiremo. Ariho napfushirije abantu. Nahungiye muri aba bayo. Rero dukuramo amaboko mu mfuka, twiga gukora. Tugerageze budufite urubyiruko rushaka kubaho neza ariko rutavunitse batavunitse shaka kurya neza kubaho neza nkabangira ngo sangize abadukurikiye abakurikiye iki kiganiro bose yego ijambo ribabwira ngo biracyashoboka biracyashoboka hirya y'ibyabaye hirya y'ibyadushyikiye hirya yo kubura umuryango hirya yo kubura ababyeyi hirya yo kubura inshuti hirya yo kubura abavandimwe hirya yo gusenyerwa amazu hirya ya bya bindi byose nje kukubwira ngo biracyashoboka Yes, this is Rwanda Paparazzi TV. Ikiganiro ni lifestyle ndabasuhuje mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Abari mu gihugu mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV abadukurikirana muri hano mu Rwanda, mu ntara z'u Rwanda zitandukanye, abari I Kigali ndetse n'abandi muri ku mipaka mukaba mudukurikirana. Gatanu kuri gatanu. Ni Vidi Frank ushobora no kunyitira Bonnie Lucky nkuko bisanzwe. Yego turahorana gatanu kuri gatanu. Abari muri diaspora ni mu ntara yacu ya gatandatu tubahaye ikaze nanone tubifuriza amahoro y'Imana ndetse no kugubwa neza mu byo mukora aho ngaho mu gihugu. Turacyari mu bihe byo kwibuka ni nk'uko bimeze ni icyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 28 Genocide yakorewe Abatutsi. Uyu munsi ntabwo naza ntabwo ngiye kubana n'umuntu utanga ubuhamya nta nubwo ngiye kubana n'umwe yenda yabavuga ko yagize yakozweho n'amateka ya Genocide. Ni umuvugabutumwa uje guhumuriza abantu uje no kugira no gukebura abantu bashobora kuba bagifite imyumvire itandukanye yo kuba bagishobora kumva ko bakongera gukora mabi yabaye muri Genocide. Bamwe bakigendera mu moko abandi bakigendera bagifite ingengabitekerezo. Tugiye kuba turi kumwe n'uyu mukozi w'Imana uyu munsi atubwire noneho nawe mu ishusho ye nk'ubutumwa yashizwe Imana iba yamuhaye kugira ngo ahumurize abantu cyangwa abagezeho n'ijambo ry'Imana abo bantu bakomere. Nta wundi ni uyu nguyu turamumenyereye ni Pastor Damien niwe tugiye kuba turi kumwe nanone nawe ni umukozi w'Imana mumaze kumenyera hano kuri Rwanda Paparazzi TV akunda kuduhesha umugisha. Ni nawe yavuze ati nyamara mfite icyo nabwira Abanyarwanda mfite icyo nabasangiza muri bine bihe byo kwibuka. Niwe tugiye kuba turi kumwe nawe uyu munsi rero mbahaye ikaze nanone mbifuriza gukomeza kugubwa neza namwe muri aho muri mukiri mu gikomeza kuba mwibuka mwiyubaka mukomeze kwihangana mwihangane Uwiteka arabazi natwe nk'abanyarwanda turabasengera kandi dukomeje kwifatanya namwe. Pastor tuguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV. Imana iguhezagire kandi ndibaza tukwakiriye. Murakoze cyane. Yeah. Imana ibahe umugisha. Nawe twese tusangire. Amen. Pastor, mbere yuko twinjira mu nyigisho z'uyu munsi utuzaniye, reka tufate akanya gato tubanze dusengera abantu abababaye bari kwibuka bari kumva ko bagifite ibikomere abari guhungabana. Reka tubanze tubashire mu maboko y'Imana.
Uteka Imana ikomeye mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo turagushimiye tugushimiye ibyatubayeho tukuragije n'ibiri imbere kuko ni we Imana igimenye iherezo ry'ikintu mu itangira ryacyo turakwinginze kugira ngo ufashe imitima y'abanyarwanda abavandimwe bacu inshuti mwami Imana muri iki gihe cyo kwibuka iki gihe kiremereye kandi kigora benshi ariko wowe nk'Imana uri hejuru y'ibihe byose ndakwinginze kugira ngo ubafashe ubahe imbaraga mwuka wera akomeze gukora imirimo n'ibitangaza muri bo kugira ngo abayobore inzira ikwiriye muri uyu munsi ndetse no muri ibi bihe muri iyi minsi ijana y'igihe cyo kwibuka turasabye kugira ngo ubane natwe uduhe ihumure riturutse kuri wowe kuko mwami Imana nyiringabo n'amateka akomeye n'amateka yaruhije n'amateka yashengesha imitima y'abantu benshi ariko tuzi neza ko niwe Imana ibasha kugira ikirema warangiza ukagikomeza hari abantu umwami Imana bafite ubusembwa bafite ibikomere bafite ubumuga bafite imvune ziremereye imitima yabo kubw'ibihe n'amateka banyuzemo abo bose turabasengeye aho bari mu gihugu cyangwa hirya y'igihugu ku isi ku migabane itandukanye bagirire neza ubatabare bahagarareho bakomeze ubibutse neza ko ari we Imana ikibahesheje kuba bariho bahumeka kandi ubaha imitima yo kuzirikana urukundo imbabazi n'ineza yawe ku buzima bwawe urakoze tubisenze twize izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen yes aha ni pastor Damiye yararimo abaheshumu yarimo duhesha umugisha mbere y'ijambo ry'Imana tugiye kumva kano kanya ndibaza ko nawe uteguye umutima wawe kandi niba ubabaye ndabizi ko uza kwakira umugisha ndabizi ko uza kwakira ibitangaza gusa mukomeze mwihangane kandi turi kumwiteka arabakunda pastor tubwire inyigisho y'uyu munsi icyo watuzaniye ni igice Kuri uyu munsi nje kugira ngo nganire n'imitima y'Abanyarwanda bari hirya no hino ku isi yego mbabwira ngo nibakomere kandi bakomere bikomeza ku mwami yego kuko bisuko ariko kose Imana iracyariho irahari irakora niyidahinduka cyangwa ngo iyobye abayizera muri iki gihe cy'iminsi ijana yo kwibuka icyunamo igihugu cy'u Rwanda tuba ducamo mu by'ukuri ibyatubayeho ibyabaye ku gihugu cyacu n'amateka adakwiye kwibagirana kandi n'amateka akwiye kurushaho kutwereka urukundo n'imbaraga Imana ifite ku kiremwa muntu nkaba ngira ngo nsangize abadukurikiye abakurikiye iki kiganiro bose yego ijambo ribabwira ngo biracyashoboka biracyashoboka hirya y'ibyabaye hirya y'ibyadushyikiye hirya yo kubura umuryango hirya yo kubura ababyeyi hirya yo kubura inshuti hirya yo kubura abavandimwe hirya yo gusenyerwa amazu hirya ya bya bindi byose nje kukubwira ngo biracyashoboka ninde ubishoboye ni Imana ninde ubishoboye ni Kristo kwibutse neza ko satani we icye no kwica ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana ibice 10 umurongo w'icumi avuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi usibye kwica kwiba no kurimbura ngo ari ku mwana w'umuntu we yerekaniwe kugira ngo intama zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi rero muri iki gihe cyo kwibuka ndagira ngo tukomeze cyane gushimangira no kuvuga cyane kuri iyi nsanganyamatsiko ivuga ngo biracyashoboka mama yego biracyashoboka papa biracyashoboka mwene data biracyashoboka kuko Imana iri mu ruhande rwawe biracyashoboka kuko Imana ikiguhaye guhumeka biracyashoboka iyatumye udapfa cya gihe iyakurokoye rwa rupfu iyagukuye muri bya binduzi neza n'umutima wawe wari urimo uyu munsi ukaba uriho uyu munsi ukaba uhumeka uyu munsi ukaba ugenda biracyashoboka ese kuki uriho ese kuki ugihumeka ese kuki ubuzima bwawe bugikomeje urugendo rwo kubaho
kandi warahuye na byinshi bitari biri kwemerera ko wabaho ntabwo ari ubwenge bwawe si ubuhanga bwawe si imbaraga zawe ahubwo ni umugambi w'Imana ku buzima bwawe rero uwo mugambi w'Imana niwo nkomeje gushimangira nkubwira ngo kuko Imana igikuteho umugambi ukomeye biracyashoboka mukomeze mwibuke kandi mwibuke mwiyubaka cyane cyane mwubaka imitima yanyu ku byo kwiyanyu ku mwami Imana mwubaka imitima yanyu kuri Kristo wenyine kuko nubwo bimeze bityo bibirarambwiye ngo niyo yonyine igira ikirema yarangiza ikagikomeza yaravuze muri Yeremia navuga ngo nzongera nkubake na uzaba wubakitse wa mwari wa Isiraheli we rero ni igihe cyo kongera kubakwa n'Imana nyuma y'imyaka 28 nyuma y'icyo gihe cyose muri ubwo buzima bwose ahari abagukoreye ibyo bakoze ntabwo bitekerezaga ko bishoboka ko wabukiriho ntabwo batekerezaga ko uhuri wakakanya wabigeraho ariko ndagira nkubwire ngo uwiteka yongera kubake wandi uzaba wubakitse n'ubakwa n'uwiteka muntu yakubaka akagira hakananirwa muntu yakubaka igihe runaka akagira hakananirwa ariko iyo ari uwiteka uri kukwiyubakira akuba kuko bikwiriye kandi akakubaka neza kugeza ubwo kubonye wese abona ko koko wubatswe n'uwiteka rero aho muri hirya no hino mbifurije gukomeza kwizera Imana mbibutse neza ko niyo yonyine yabaye mu ruhande rwanyu niyo yonyine yababereye Imana ibabera ubuhungiro ibabera ubwugamo ibabera imbaraga muri birya bihe muri ya majoro muri ya minsi ariko nshuti bakundwa kandi na Kristo ndagira ngo nongere nibutse imitima yanyu mu by'ukuri iyo turi muri ibi bihe agahinda bari kenshi umubabara bari mwinshi ariko nk'abamenye Kristo kidukwiye guheranwa n'agahinda kidukwiye guheranwa n'umubabaro kuko dufite Imana ishobora byose dufite Imana itanga umunezero hari ijambo rimwe njya nkunda umuntu aravuze ngo umuhanga nusekera imbere y'ushaka kwarira amen shaka kukuriza byashatse kukuriza byashatse kukwambura ubuzima byashatse kukwangiza byari byinshi ariko kuko Uwiteka gishimye kuriho garagaza ko uwo wamenye aruta abantu amen urabigaragaza ute nukubaho ubuzima buhora bushima nukubaho ubuzima burekonesi neza y'Imana nukubaho ubuzima buguzuye imbabazi amen kuko Yohana yaravuze ngo utababarira uwo ntabwo aramenye Imana kimenyetso cy'uwamenye Imana ni imbabazi agira kuko natwe twababariwe rega kuba ugihumeka ni imbabazi kuba ukiriho ni imbabazi kuba ukigende ni imbabazi kuba baragukomerekeje mw'ubwo buryo ari ku kaba warakize nkwibutse ngo wagukoreye ibyo ntiyatekerezaga ko wakira ntiyifuzaga ko warokoka ariko kubwa imbabazi z'Imana mbabwire neza ngo Imana ifite ubushobozi bwo kukurokorera abandi bari gupfira kubwa umugambi gufite amen amen ikakurokorera abandi bari gupfira wowe unyumva urabyumva cyane kuko uzi neza Imana yakurokoreye amen ntibatekerezaga ko waba kibiyumvishaga ko wava aho hantu kibiyumvishaga ko wava muri rwarwo kibiyumvishaga ko yamazi yagusiga kibiyumvishaga ko yamihini yabasha kugusiga ariko kubwa imbabazi z'Uwiteka n'umugamba gufiteho aho batekererezaga kuri bupfire Imana irahakurokorera amen ibyo rero bikwiye gutuma ubuzima bwawe uyu munsi wa none buhora butekereza kuri urwo rukundo kuri izo mbaraga kuri ubwo bwitange Imana yakoresha David harabanuvuga ngo none se ngo Imana yari iriho ubwabo bene wacu bapfaga ubwo hakorwaga ubwo ibyo byabaga Imana yari iriho kandi ari umutabazi mbabwire neza ngo nukuri Imana yadushyize inzira ebyiri imbere igana ku bugingo nijya kurimbuka amahitamo nayo muntu kandi umutima wayobye uyobeshejwe n'ibyo urarikiye cyangwa n'ibyo wabeshwe kugeraho kuko bari abantu bari muri kiriya gikorwa kigayitse ndibaza neza ko habayeho
politike mbi muri kiriya gihe yasensibilizaga cyangwa yigishaga amacane ikabiba imbuto mbi mu bantu kandi abantu uko duteye duteye mu buryo busekeje turi ikiremwa gihindagurika umunota ku wundi uwakoraga neza none nimugoroba akaba ari gukora ibi akaba yahindutse kandi iyo habayeho guhora umuntu yigishwa ikintu runaka kandi ukimwigisha akaba ari umwereka ko ari nkawe role model we ari we muyobozi we akanamwumvisha impamvu z'uko ari inyungu ze acyumva vuba rero turashimira Imana yabonye agahinda n'umubabaro igihugu cy'u Rwanda twarimo yarangiza ikatwoherereza umucunguzi binyuze muri perezida wacu amen akaza nk'umubyeyi udafite kurobanura ahubwo akaza ashaka kunga ubumwe kunga abanyarwanda kugira ngo twese tube ku mugozi umwe wo guhagacira abo turibo turi abanyarwanda agakura amoko mu ndangamuntu amen akimi ku muco n'indangagaciro za kinyarwanda amen Imana ikomeze imuha amahoro n'imigisha kandi mwongerera uburame kugira ngo dukomeze kurushaho kubona ibyiza Imana idutegure inyuze muri we. Rero bakunzi kandi bakundwa na Kristo ndagira ngo mbabwire neza ngo ntabwo Imana yari yimutse nta nubwo yari yarangaye ahubwo Bibiliya yaravuze ngo ibyago n'amakuba by'abakiranutsi ni byinshi ngo ariko Uwiteka adukiza muri byose. Nkuko umunsi ku wundi abantu bashobora gusohoka mu nzu bagasohokera mu isaha imwe ariko ntibayigarukiremo umunsi umwe biravuga ngo buri munsi wose ugira ibyawo burakira cyari cyo gihe cyabyo ibyabaye mu gihe cyabyo ariko urukundo rw'Imana rwarushijeho kuganza rwarushijeho kugaragara ubw'Imana yaturokoraga ubw'Imana yaducizaga ubw'Imana yaturindaga ubw'Imana yemeraga kugusubiza ubuzima ririya joro rigacyo utatekerezaga ko ryari gucya kuri uyu munsi wa none ndongera kukwibutsa nta kindi Imana inzaniye kuri iyi kamera nukongera kukwibutsa biravuze ngo nuko wibukaho icyatumye Imana igusiga ikarete kugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye ahari icyatumye udapfa muri kiriya gihe icyatumye Imana iguhagararaho icyatumye Imana ikukiza ibyo bikomere icyatumye Imana ikurengera no kugira ngo uyu munsi wa none ugaragaze urukundo rw'Imana no gukomera kw'Imana ibyakubayeho bibere benshi bakuzi cyangwa bazakumva imbaraga zirihamya bihamiriza gukora kw'Imana ariko wambwira gute ko umuntu yaza akagutwikira mu nzu inzigashya n'ibirimo byose ugasohoka muri muzima wambwira ute ko ubwo ari ubwenge bwawe wambwira ute ko izo ari imbaraga zawe ni rwa rukundo rw'Imana niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo biracyashoboka bene data biracyashoboka kubaho gutera imbere biracyashoboka ko wishima biracyashoboka ko n'ukuri ubuzima bukomeza dushingiye Imana ituvanye tukareba hitugejeje uyu munsi biracyashoboka ko n'imbere ari heza kubera Imana rero Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza aha ni Pastor Damien niwe turi kumwe nawe muvuga butumwa uduhesha umugisha si ubwa mbere si ubwa kabiri tuganiriye nawe cyangwa se tumutumiye ni kenshi nagiye mbabwira ko nejo twamukenera cyangwa nejo bundi twamukenera Pastor Harayi abavuga butumwa cyangwa se abakozi b'Imana mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi bashobora nabo bagize uruhare mu gihe cyo mu gihe cya genocide nabo bijanditse muri ibyo bintu kandi barabakoze n'Imana Pastor hanyuma abo bantu n'ubu turabazi bamwe baranafunzwe barahari baciriwe imanza kubera yuko bagiye bafata abantu bakabasa naho babahungishije cyangwa babahishe ababahigaga nyuma ukaza gusanga ahubwo baba bakanabatanga bakabica byabaye mu nsengero nyinshi zabize abagaturika zabize n'izabizera pastor abantu bitwaza ijambo ry'Imana bagakora ibintu nk'ibyo ngibyo uyu munsi nkamwe babavuga butumwa ubona ntacyasha babasize mu nkamwe muvuga ijambo ry'Imana
ukambega iryo zina ntibarutukishije ushaka ko batarisize wowe ariko buryo bavuga butumwa bakoze ibimana mwese mugendera mu kicu ibyo bintu wabivuga iki urakoze mu byukuri ndagira ngo mbibutse neza ko muri buri gihe cyacyo cyose cyangwa muri buri generation yariyo yose yego muri buri kiciri cyacyo cyose aba mwabeza nababi yego harabakora ibyiza n'abakora ibibi kandi nkuko nabivuze mu byukuri iyo ubuyobozi bw'igihugu bugize umurongo ugayitse nkuriya wariho kuri kiragiye wo kwereka wo gutandukanya abantu wo kurema amacakubiri mu bantu biragora cyane umutima udafite Kristo nda kuvuga iki kintu abantu benshi bashobora kuba abanyamadini abantu benshi bashobora kwitwa izina ry'ubukirisitu ariko Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo imbuto bera rero kwitwa umupastor kwitwa ifite umumaro ni imbuto werera muri rya zina yego rero muvandimwe kandi inshuti wowe nkurikiye ndagira nkwibutse ngo izina rya Kristo ni izina rigari cyane buri muntu wese ashobora kunyuramo akagera ku ntego ye yaba nziza cyangwa mbi kubera iki nkunda kuvuga ngo umujura waza kwiba yitwaje izina rya Yesu ashobora kukwiba n'imyenda wambaye ukayikuriramo akayitwara kubera iki iri zina rya Kristo nta muntu uryumva ngo aryumve mu ikibi kiretse uwaba ari kurikoresha muri za nyungu ze z'ikibashaka ariko ntashobora kuryinterpreta mu buryo bw'ikibi yego rero abo bantu babayeho mu icyo gihe bagakora ayo marorerwa kandi bitwa abakozi b'Imana bitwa bavuga butumwa bitwa abagabura b'ijambo ry'Imana bitwa ko bihaye Imana ariko bagakora ayo mahano abo mbagereranya n'iki abo mbagereranya mu byukuri n'abashumba Yesu yavuze ngo n'abashumba baragirira ibihembo ntabwo ari abashumba nyakuri ahubwo ni ibirura gihishe mu ntama kuko Yesu yavuze ngo umushumba nyakuri apfira intama ze ariko bo ntibazipfira ahubwo nibo baziyiciye abo rero ntabwo ari abashumba nyakuri kandi bavandimwe inshuti z'umusaraba nemera neza ko ikibi gishobora kubaho kugira ngo ikiza nikigaragara kizahabwa agaciro k'umweru ntiwamenya umukara ariko iyo umweru n'umukara bigushyizwe imbere umenya guhita mu ibara ryiza bivanye n'amarangamutima yawe rero ntukababazwe n'abakora nabi ngo bagutinze bagutakariza umwanya ahubwo tinda wowe mu kwiga gukora neza biravuze ngo ikibi mutsindisha ikiza amen kuba bo babi barabaye bagakora ibibi mu gihe cyabo n'uyu munsi wa none ndagira ngo ngutangarize ngo usibye ko dufite amahirwa akomeye yo kugira ubuyobozi buzi guha agaciro umuturage ariko n'uyu munsi wa none habaye impamvu y'ibintu ku buryo byahinduka kandi mu byukuri si gitangaza ko nabari huyu munsi nabo harabo wabona bakora nk'ibiriya bashaka kwihorera kubera iki kamere muntu nimbi umutima udafite Yesu ni mubi cyane umutima udafite Yesu uwakora ibintu biteye ubwoba rero icyo nashishikariza abakurikiye muri iki kiganiro buri muntu wese namushishikariza gutunga Kristo kuruta gutunga idini abantu bimitse amadini icyakoresheje bariya bose nuko bari barimitse amadini mu mitima yabo kuruta uko bimika Kristo ijambo ry'Imana riba rike mu mitima yabo icyakoze riragwira mu kanwa kuko benshi muri bo ni naryo bakoreshaga bayobya babeshya bayoboke babo bati nimuze turabarinda ariko ugasanga bamaze kubakusanyiriza hamwe bahise bahamagara bicanyi bati muze twabakusanije kubera iki bari bafite ijambo ry'Imana ku rurimi ariko ritari mu mitima amen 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 rero nagushishikariza kugira Kristo mu mutima ijambo ry'Imana rikagwira mu mutima wawe kuko ijambo ry'Imana rigwira mu mutima wawe uzagira imbabazi ijambo ry'Imana rigwira mu mutima wawe uzuzurwa urukundo urukundo ruzaba muri wowe ijambo ry'Imana rigwira mu mutima wawe uzagira kwihangana bundi ngizi ntambwe eshatu
muri ibi bihe byo kwibuka nashishikariza nasaba buri muntu wese gutera kugira ngo abe ko afite umutima wa Kristo. Umutima wa Kristo urangwa n'imbabazi, umutima wa Kristo urangwa n'urukundo, umutima wa Kristo urangwa no kwihangana. Amen. Ibyo rero abari icyo gihe bakoze marorerwa bitwaga bakoze ibintu ufite urukundo ntiwagirira nabi mwene so. Badafite imbabazi kuko ufite imbabazi ntiwakorera nabi mugenzi wawe. Rega usibye ko tutabasha hari kubitekereza kumwe ikimana iduhaye ubuntu iyi grace kugira ngo duhagarare imbere y'abantu benshi tubabwira ubuntu ijambo ry'Imana ariko suko hari ibindi bindi tubarusha oya kuko twese mu bwami turabana b'Imana. Amen. Twese mu bwami dufite isi na rimwe. Amen. Twahinduwe abana b'Imana na maraso ya Kristo. Amen. Tabwo hariho apotre, tabwo hariho pasteur, tabwo hariho titre. Titre ikora mu bwami bw'Imana nimwe. Nuko twese turabana b'Imana. Rero twese tukunze ubumwe. Abana b'Imana tugatahiriza umugozi umwe mu bwami bwa Data, ntabwo hakabayemo amacakubiri. Amen. Amen. Ariko kubera ko abantu bafite kamere zitandukanye kandi bashobora kuba mu murimo w'Imana ariko badafite intego imwe, buri wese hari igihe cyiza kikaza kimeze nko kugira ngo gishungure kigaragaza ukuri n'abatarabukuri. Yego. Reba urugero mu minsi itambutse muri COVID ikitira gutangaza ama numero de compte kubera ko wabonye ko guterana bitariho. Yego. Mujye mutuga bati mujye muturira. Mujye muturira kuri izi nimero. Donc iki baraje ishinga ni nkamu bakura mu bayoboke babo, ntabwo barajwe ishinga no kwita ku buzima bw'abayoboke babo. No mpamvu Yesu yavuze ngo umunjari nyakuri apfira intamaze. Amen. Amen. Ese nimba icyo cyarabaye gihita kikwereka none se habaye ikindi kirenze COVID bakora iki? Bakora iki? Nguru umuntu kamere mu ntungu kwikwire. Niyo mpamvu mbashishikariza bene data bakundwa. Mutunga umutima ufite Kristo by'ukuri, wowe na Yesu mufite ubushobozi bwose kandi ubushake bw'umutima ushaka kumenya Yesu. Ntabwo bigombera undi muntu wundi kuko mwuka wera nicyabereyeho kugira ngo ayobore buri mutima wose. Amen. Inzira igana kuri Kristo. Amen. Yesu nawe ahari aratateza amaboko ategereje ko nge nawe turushaho gusobanukirwa urukundo. Birashoboka wakwireba ku maboko ukabona ibikomere, wakwireba ku mubiri wawe ukabona ubusembwa, ukaba wibona aho umuntu utavukanye watewe nayo mateka. Ariko waba uri n'imfubyi, uri imfubyi, urapfakaye, uri inshike, donc wafashwe ku ngufu, wanduzwa sida, ugira ibintu bikabije rwose byakubayeho kubw'impamvu z'ayo mateka. Ariko ndagira ngo nkwibutse iki kintu kimwe kandi kigusubize n'imbaraga. Nibyo koko ibyo byarabaye, ariko kucyukiriho, kucyugihumeka, kucyubuzima bwahindutse, kuki wasubiranye icyizere cyo kubaho n'imbaraga z'Imana n'umugambi w'Imana ukiri ku buzima bwawe. Kandi n'ukuri ndongera ngo ukomeze nkubwire ngo iyakurokoye urupfu rukomeye rutyo na n'uyu munsi iracyafite umugambi wo gukomeza gukurokora kandi izakomeza ikurokore kuko igufitiye urukundo n'imbabazi nyinshi. Amen. Amen. Murakoze. Amen. Yes, ikiganiro nibohoka nkuko mumaze kubimenyera n'inshuro nyinshi nababwiye ko muri weekend cyane ku cyumweru muba mukurikirana ikiganiro bohoka. Ni nayo mpamvu icyo uyu munsi cyabaye kidasanzwe twagombaga guhumuriza abantu ndetse tukanabarimamo n'ikizere cyo kongera kubaho. Ni byiza cyane, niyo mpamvu nari ndi mu kiganiro hano ngani natumiye Pastor Damie kugira ngo atugezeho ubutumwa yashizwe ku mutima ni nabwo ubu ngubu adusangije. Pastor, genda tujya ku musozo wa ijambo ry'Imana. Ndashaka ugire ubutumwa, ntabwo njya nkunda gusoza muri kino gihe, si nkunda gusoza ikiganiro ntageze uwo twaganiriye kumusaba kugenera urubyiruko ubutumwa, kuko urubyiruko ni rwo rwinshi muri kino gihugu, ni nabo benshi bashobora gukoreshwa kuba bakora
ibibi cyangwa kuba bakongera mbega bakwigishwa gukora ibintu bimeze nk'ibyabaye muri 94. Uyu munsi rero ni iki uhaye urubyiruko mu cyumweru muri weekend itaha y'ubutazabatwara icyunamo tuzabatwara kivuyemo ko ya niki cyumweru ariko se ni iki nka pasteri kumuvuga butumwa niyihe message waho urubyiruko murakoze Bibiliya Paul yandikira Timoteyo yego mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo yego muro bice bine hari umurongo wa 12 yarabwiye ngo ntihagire uhinyura ubusore bwawe ahubwo ubikitegererezo mu byo uvuga mu byo ukora mu ngeso zawe yego kubikitegererezo rero ubutumwa naho urubyiruko muri iki gihe cyanone ni ubutumwa bukubiye mu bintu bitatu ijambo rya mbere nabwira ngo mu mbaraga zanyu nk'urubyiruko kandi mu bushake n'ubushobozi nk'urubyiruko mufite ni mu bikitegererezo cy'imirimo myiza mu bikitegererezo cy'ibyiza kandi ntabwo ushobora kuba ikitegererezo cy'ibyiza umuco wa Kristo utari muri wowe kuko umuco wa Kristo ni wumurika ukamurikira intambwe zawe kandi ukazimurikira heza bavandimwe turi mu gihe cy'iterambere tekinoloji baye nyinshi ku isi ariko nanone kwibutse neza hari ubigiramo ariko kuba umugabo biraharanirwa no kuvuka uri umukobwa ntaruhari ubigiramo ariko kuba umubyeyi mwiza biraharanirwa niyo mpamvu mu kinyarwanda bavuze ngo igiti umuntu azota ashaje agitera kikiri muto bishatse kuvuga ngo ejo hawe heza harategurwa n'ibyo uri gukora uyu munsi rero bavandimwe urubyiruko rw'igihugu cyacu cy'u Rwanda mbaraga z'igihugu musingi ukomeye w'igihugu nababwira ngo nukuri nukuri nimwige gutsindisha ikibi icyiza aya mateka ducamo benshi batandukanye mu nyungu zabo bagerageza kuyapfobiza no gushaka kwerekana ko ahari hasa naho habayeho double genocide cyangwa bakavuga bati ubwoko bunubu bwarapfuye n'ubunubu bwarapfuye ku kimwibuka ubu ariko mu byukuri kubwacu turabahamya bo guhamiriza ibyatubayeho muri rya jambo natangira mvuga ngo dutsindisha icyiza ikibi umuntu nakuzanamo ideoloji itari yo bitewe n'inyungu z'uko ashaka kugukoresha yego gerageza umwereke ibishoboka kuko leta yacu y'ubumwe yasize imbaraga nyinshi mu kwereka no gusobanura ibigendanye n'aya mahano yagwiririye igihugu ku buryo utabura ibimenyetso bifatika bikwereka neza ko genocide yakorewe abatutsi ari genocide idashobora kuziba idashobora gusibwa idashobora kwibagirwa ahubwo tubatsindisha ibimenyetso naza akakubwira ngo urabona akenshi durantu bakunze gufata urubyiruko ni ukubereka ngo barabaha imirimo barabaha akazi barabajyana mu bihugu runaka kugira ngo babumvishe ko ubuzima bwabo buhindutse ariko mwene data icyo gihugu wabamo cyangwa wajyamo aho kiri ibyo baguye ibyo ari byo byose nuko bazi neza ko uri umunyarwanda rero garuka ku isoko hagaciro igihugu cyakubyaye nubwo uyu munsi wabona ahari utakimereyemo neza bitewe n'ibyo wifuza utakimerewemo neza bitewe n'ibyo urarikiye kugeraho ariko ibuka neza ko umubyeyi wa mbere ni igihugu hagaciro umubyeyi wawe nk'igihugu inama ya kabiri naho urubyiruko nubwira ngo mu by'ukuri nibakuramo abako mu mufuka turi mu nsanganyamatsiko yo kwibuka ariko twiyubaka twe guhera mu kwibuka ngo duheranwe n'agahinda kw'ibyo twibutse gusa ahubwo tuniyubake kugira ngo abashakaga kutugeza muri rya curaburindi babone ko hari ishami ryashibutse kandi ryashibukanye imbaduko n'imbaraga zo kugira ngo rikomeze kubaka igihugu cy'u Rwanda rero dukura amaboko mu mufuka twiga gukora tugerageze budufite urubyiruko rushaka kubaho neza ariko rutavunitse batavunitse shaka kurya neza kubaho neza donc style ya buri munsi yahindure bashaka ubuzima buri lix ariko batavunikiye ubwo buzima ntibubaho nta muntu usarura batahinze
kandi imvune zo mu murimo zigaragazwa n'umusaruro. Amen. Ijambo rya gatatu nasorezaho nabashishikariza kumenya Yesu. Amen. Kuko muri ibyo byose mu buzima bwose mu mibereho yose ubuzima bufite Yesu ntibupfapfana. Rimwe nigeze nganira n'umuntu arambaza ngo ariko ngo nkubu ngupfuye ukazisanga iryo juru wizera ritaba. Wabyifata mwuti? Ndamusubiza ngo ati uko bisuko ariko kose narabaye mu buzima bwizera Yesu. Ni iryo juru ritaba ariko kubaho mu buzima bwizera Yesu bifite inyungu mu buzima bwa none. Inyungu ya mbere kubaho mu buzima bwizera Yesu bifite inyungu yuko ubaho uri umwizerwa. Yego. Sosiyete kugirira icyizere kandi uburiho ubuzima budafite icyasha. Yego. Rero nabashishikariza kubaho ubuzima bwizera, bakunde Yesu, bakunde ijambo ry'Imana, bagerageze. Yego. Bavandimwe. Ntabwo gukunda ijambo ry'Imana no gukunda Yesu bisobanuye kugira idini, nubwo nabwo atari bibi. Yego. Ariko hari abantu bashobora kwibuka ibyo bahuriye nabyo mu madini, nabyo ubwabyo bikabatera ikindi gikomere. Akavuga ati nahungiye muri uwo rusengero, ndongera ndinjiremo, ariho napfushirije abantu, nahungiye muri aba bayoboke, ariho nahungiye ndahura n'ibibazo. Ariko ndagira ngo mbibutse neza ko hari intorero Kristo yaje kubaka mu isi. Mbibutse ko Yesu ataje kubaka idini, Yesu yaje kubaka itorero. Amen. Kandi itorero Yesu yaje kubaka ni umutima umwizera. Rero mu by'ukuri niyo wabona ubuzima bwawe, imitekerereze yawe itakwemerera kwinjira mu idini runaka. Yeah. Ariko bibiri birayifite iwawe. Fata umwanya usome ijambo ry'Imana. Fata umwanya usenge. Wowe na Yesu muri kumwe utagiye mu idini. Wowe Yesu akuri hafi cyane. Kuko biravuga ngo twegereye kuruta imyambaro twambaye. Nubishuti na Yesu ntacuzaba. Uwakurinze muri bira byose, uwaguhagazeho muri bira byose, utumye ugihumeka kugeza amagingo aya, ntabwo yaguciye idini, ahubwo ni urukundo agufitiye. Urwo rukundo rero rwatumye akubungabunga, arakurindira guproteja, ukabukira ugihumeka. Rero nawe niwige kumukunda no kumwubaha, umwubahire mu ijambo, umukundire mu isengesho, iwawe wapfuka mu gasenga, mu kazi ukora wapfuka mu gasenga, mu muhanda ugenda wasenga, iminota itanu wasoma ijambo ry'Imana, no mu matelefoni asigayemo ama application ama bibiliya, wafungura ugasoma ijambo ry'Imana, biroroshye kugira ngo muri iki gihe cya none ubashe kubona ijambo ry'Imana. Biroroshye. Ni mu bishuti n'ijambo ry'Imana, mukunde Yesu, mwizere Imana, mushikame mu ijambo rye, sineza biravuze ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abayarimo. Mwene data mukunzi nshuti y'umusaraba, ntabyo wahuye nabyo bya kubuza gukunda Imana. Yeah. Kuko Imana niyo banze ry'ibintu byose. Niyitumye ukiriho, niyitumye ukihumeka, niyitumye ugeza aho ugeze. Rero nawe nagushishikariza kuyikunda. Amateka ntaguherane ngo gutere umutima wo kwanga Imana, ngo gutere umutima wo kuzinukwa. Turabizi abantu bavuga ngo Imana ntiriho, abantu bayihakanisha ibyo byose byabaye, bakitwaza ngo ubwihari kukitadutabaye, kukitadutabariye abacu. Ariko usibye ni genocide twagize no mu buzima busanzwe. Abapfa bishwe na malaria bariho, abicwa n'izindi ndwara n'impanuka n'ibindi, urupfu rwo ntabwo ari ikibazo. Niyo mpamvu biravuze ngo wahirwa abantu bapfa kira mu mwana. Umwuka akavuga yeruye ngo ye baruhuke imiruho n'imihati, imirimo bakoze igende ibaherekeje. Rero muvandimwe nshuti yanjye, mwene data ukurikiye iki kiganiro, nsoje nkubwira ngo ntabwo ikibazo ari urupfu, ahubwo igikuru upfanye cyangwa upfiriye mukoye kwizera. Uko twese abari uyu munsi tuzapfa, n'aba Kristo azagaruka gutwara itorero batarapfa, biravuga ngo bazahindurwa base nawe. Ariko abo narizera. Rero imirimo yawe ishingiye ku kumenya Yesu, imbuto zawe zishingiye ku gakiza zikurange, kugira ngo utegure ubuzima bw'ahandi hataraha mu isi. Kuko kubizera mu isi ntabwo ari iwacu, iwacu ni mu ijuru. Rero nsoje nkomeza kubabwira ngo mukomere, mwibuke kandi mwiyubaka. Imana yabarokoye, na n'uyu munsi iracyitwa Imana. Kandi nakubwiye ngitangira ngo
nuko umugambi w'Imana uracyakomeje kuzima bwawe ntabwo uruwo guheranwa n'agahinda ntabwo uruwo kwicwa n'imigambi y'abadayimoni iyakurokoye rwa rupfu iyakurokoye rya joro iyakurokoye cyagihe na n'uyu munsi iracyahari kugira ngo ikomeze ikorane nawe imirimo n'ibitangaza ariko byose bishobokera uwizera Imana ibaho umugisha amen amen ijambo ryiza atugejejeho ibyiza cyane turagushimiye cyane kuba udugejejeho ijambo ryiza ry'Imana rihumuriza abanyarwanda rihumuriza umuntu wese umva yarabuze uwe muri genocide yakorewe abatutsi n'ukuri nange ndababwira nti muhumure uhumure uwiteka aracyahari nk'uko abivuze kandi natwe twasigaye tuzakomeza gufatikanya namwe kwibuka kandi tunarwanye n'undi wese washaka kugarura ibintu nk'ibyo ngibyo ikiganiro rero twari turimo kirasa naho tukigejeje ku musozo tugeze ku musozo ndibutsa abantu mwese dukomeje kubana hano mutubana gatanu kuri gatanu ukomeze mwibuke subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV turifuza abantu benshi tumba dukurikira bamenye ibyo tubaha bamenya niko kudushyigikira yego kandi ubushize pastor yanavuze na numero ze sinzi niba mwaramuhamagaye harimo aba bakeneye nko kumusengera nko kuba yabasengera akabafasha mu masengesho mugafatikanya gusenga aho muri ndibaza inomero yera zibahaye ariko yenda tutarasozana na musaba nanone yongere azivuge kugira ngo utarabonye cya kiganiro icyubashobora kukibona akaba hari inyunganizi y'abamushaka pastor mbere yuko dusoza reka aba bantu tubahe inomero zawe noneho wagushaka kunyunganiza y'amasengesho cyangwa afite icyo kwibazaho ashaka no kukuremera kubera ko abakozi b'Imana n'ubundi mutungwa n'umurimo w'Imana mukora uyivugiye nomero yawe ni 0788 59 72 42 wambona kuri WhatsApp bitewe naho uri wampamagara se bari mu gihugu imbere yego aho uherereye hose iyo niyo nimero nkoresha yego Imana ibagirire neza kandi ababikora babikunze bazabigororerwa amen murimo wose ukoranye urukundo urandikwa amen murakoze yes igengeza ku musozo w'ikiganiro mwabyumvise uzafatiye nomero uvugane na Pastor Damien jewe ni Arvid Frank inatumiye Pastor Damien ushobora no kunyitira Bonne Lucky uko wabyifuza no kuri Instagram turahari wadukurikirana no kuri zindi social media zacu ushobora kudukurikirana ikiganiro nakagaruka uwiteka abahezagire Imana ibahe umugisha bye.